Jesus! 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 Sha, uzi ko niba uzi ko mpageze bwije sha. Gusa ndategereza bukera sha, mpageze bwije kabisa. Reba ahantu mvuye hose mwa sha. Umva, ndabona bwije, ndarara hariya hari kiriya kintu kikize. Sha, naharaye mwa. Uzi ko nari nzi ko kino kintu narakirara impande. Shaka nkomeze kabisa. Sha, dore umujyi yeye sha, uyu mujyi ni munini kabisa. Ahangaha ubundi niho nari navuze nzaza gutembera. Ko buriya hari ahantu mvuye ni na kure. Sha, kabisa ahantu hose nagiye ndanyura ahantu mpanutse gusa nahitamo. Ehe, uzi iki kintu wagira ngo ni igifuniko cy'isafuriya, nacyo ni inzura. Jesus! Ziri aha ngaha kabisa. Ubundi izi nizo nari navuze nzaza kureba. Yeyeyeye sha, dore umugisha none uwugezemo mwa. Uyu ni wo mujyi nashakaga none ubundi n'ubu nahageze nyirizina. Aha niho kabisa. Ubundi dore Dubayi hanyaho ni hariya imbere hariya ndi kubona ibizu bitondetse mu mazi. Gusa iki cyo ni ikizu ko mbona gisongoye? Hayaya, ibizu biragwira. Buriya hariya ni aho bogera. Hariya wanjyanamo ko nanjye kera hariya nzajya nzishyura njye musha. Yikurikirana umunsi ku wundi, kanda subscribe ubundi ubone yose.